Haleluya, Yesu ashimwe. Igitondo cyiza, tambira Imana. Amen, amen, amen. Abakunda gusenga nimuhaguruke turirimbire Imana yacu. Haleluya. Abakunda gusenga Muhaguruke turirimbire Imana yacu. ujye umfasha nge ngutambira, ujye umfasha nge ngutambira. Abakunda gusenga Yego. nimuhaguruke turirimbire Imana yacu. Abakunda gusenga Haleluya. nimuhaguruke turirimbire Imana yacu. Ujye umfasha nge ngutambira. Amen, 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 amen. Haleluya. Ibyo waremye Mana, natwe waraturemye. ibiguruka byose wagize neza Mana yacu. Atanze umwana Yesu apfa Ku musaraba wakoze wambaye Imana we, Mwami Imana. Ujye umfasha nge ngutambira. Genera Yesu. Ujye umfasha nge ngutambira. ikiruta byose wangore Mukiza n'ukutuzi Mana Uwiteka we. Haleluya. Akigirye nazeza umukiza w'amahanga, utaheze mu gituro. Yesu ni muzima, ni muzima. Ujye umfasha nge ngutambira. Taba, taba, fasha nge ngutambira. Ujye umfasha nge ngutambira. Ujye umfasha nge ngutambira. Ujye umfasha nge ngutambira. Haleluya. Tambira Imana. Ujye umfasha nge ngutambira. Ujye umfasha nge ngutambira. Tumutambire. Haleluya. Tamba. Tambira Imana, tambira Imana, tambira Imana. Yesu ni umwami wanjye, ni umukiza wanjye, ni inshuti yanjye. Haleluya. Himbazwa. Haleluya Yesu. Tamba, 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 tamba. Haleluya. Amena, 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 amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Tuyisanga muri Yesaya 26 umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Haravuga ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda abamahoro masa kuko akwiringiye. Mujye mwiringira umwami iminsi yose, kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Amen. Umwami ahimbazwe. Muri iri jambo baravuga ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda abamahoro masa. Iki gitondo umutima wacu tuwushyire mu Mana, maze uko Imana yacu ariyo twiringiye, kuko ariyo dushikamijeho umutima wacu, Imana yo mu ijuru iraturinda kandi duha amahoro masa. Turaba amahoro masa, turagendera mu mahoro masa. Uyu munsi umutima wacu, ibyiringiro byacu byerekeze ku Mana. Ibyo dukeneye byose, amaso yacu tuyahanga Imana, dutegerereze ku Mana, turebe ku Mana, twizerere mu Mana. Haleluya. Imana ishimwe. Umwami yubahwe, Kristo ashyirwe hejuru. Ngo ugushikamijeho umutima, nuvuga ngo ibyiringiro byacu biri muri Yesu, biri ku Mana Data wa twese, mu izina rya Yesu. Aho niho duhagaze. Ngo uzarinda uwo muntu kandi aba amahoro masa.
uyu munsi reka dusenge tubwire Imana ngo Mana, nta wundi twiringiye, nta wundi turebyeho, nta wundi twizigiye, nta wundi dufite, nta handi tuje uretse kuri wowe. Turagusabye ngo turinde kandi uduhe amahoro. Uyu munsi turindane n'ibyacu n'abacu kandi uduhe amahoro. Haleluya, ngo kuko tukwiringiye, kuko Imana tuyiringiye, kuko ibyiringiro byacu biri mu Mana, kuko imitekerereze yacu iri mu Mana, kuko ibyifuzo byacu biri mu Mana, kuko ibyacu byose biri mu Mana, kandi tukaba twiringiye Imana. Ngo mujye mwiringira umwami iminsi yose, mujye mwiringira umwami iminsi yose. Haleluya, mujye mwiringira umwami. Nta wundi wo kwiringirwa ubaho uyu munsi, nta kindi dufite twiringiye uretse we. Ukaba wari wiringiye ibindi, ukiringira abana, ukiringira bene wanyu, ukiringira ibihe, reka ibyo birashira. Sigaho, tereka haza, ahubwo wiringire Kristo, wiringire Yesu. Ibyo byose bishyire mu kwizera. Izere Imana, izere Yesu. Nta handi ho kwiringirwa. Umuntu wamwiringira agapfa atashohoje cyangwa se adakoze cyangwa se atarangije, ibiharinda bigahinduka. Abantu babiringira rwose nibyo, kuko imbaraga z'umuntu hari aho zirangirira. Amafaranga umuntu yayiringira, akazi umuntu yakiringira, ariko ugasanga birahindutse. Ariko wo kwiringirwa nyawe, umwami Imana. Umwami ni wo kwiringirwa, umwami Yesu. Ngo mujye mwiringira umwami iminsi yose. Wikwiringira none ejo ubivemo, usange wiringiye ibindi, usange washyize ibindi. Oya, twiringire Imana ibihe byose. Imitima yacu tuyishyire mu Mana, ibitekerezo byacu, gahunda zacu, ibyo twifuza byose. Kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. We iyo tumwiringiye aduhisha mu rutare rwe. Iyo tumwiringiye abana natwe, ahagararana natwe, akatubera igitare. Twihishamo akatubera igitare, duhungiramo akatubera igitare, duhagarara akatubera igitare, twegamiraho akatubera igitare, twisegura akatubera igitare, twisesekamo. Haleluya, kandi gihoraho, ntagashira, ntagahinduka. Kristo yubahwe, umwami ashimwe. Reka dusenge. Usenge ubwire Imana ngo Mana, ibyiringiro byanjye biri muri wowe. Ubwire Imana ngo Mana, uyu munsi ngushikamijeho umutima. Ubwire Imana ngo Mana, undinde kandi umpe kuba amahoro. Uha umutima wanjye amahoro, uha abana banjye amahoro, undindire ibyanjye, undindire abanjye, uha umuryango wanjye amahoro, abadafite amahoro uduha amahoro, uha umubiri wanjye amahoro, urinde umubiri, urinde ibyanjye, urinde ibiganza byanjye, urinde ibyiringiro byanjye, urinde kwizera kwanjye. Haleluya, kuko nkwiringiye. Undinde, ubwire Imana ngo ndinda, undindane n'ibyanjye byose n'abanjye bose, kandi ndakwiringiye. Barimo baradusaba ngo twiringire Imana. Ukaba utari uri kwiringira Imana, garukana ibyiringiro mu Mana. Mu Mana biracyashoboka. Umuririmbyi yaravuze ngo mu Mana biracyashoboka, yego yehe, mu Mana biracyashoboka. Ni ukuri, mu Mana biracyashoboka. Genda umugabo wo kubihamya. Mu Mana biracyashoboka iyo uciye bugufi, iyo uyizeye, iyo ukiranutse, iyo wihannye neza, ugasenga, ukagenda imbere y'Imana, biracyashoboka. Tumwiringire umwami. Umwiringire umwami iminsi yose, twe kujarajara. Ejo twamwiringiye, ejo twabitaye, ejo ntituzi icyo turimo, ejo ntituzi icyo dushaka. Oya, twiringire Imana. Uko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho. Niwe ruhoraho, ibindi byose birashira, ibindi byose birapfa, ibihe birahinduka, ariko Uwiteka we ahoraho. Jehova nyine ari we rutare ahoraho. Reka dusenge. Papa, ndagushimiye, tugushikamijeho umutima. Niwe turebyeho iki gitondo. Nguko abagaragu bahanga amaso sebuja, niko natwe tuguhanze amaso kandi tugushikamijeho umutima. Imitima yacu tuyishyize muri wowe, tuguhanze amaso wowe. Haleluya. Nk'uko abajakazi bahanga amaso ba nyirabuja, niko natwe tuguhanze amaso mwami. Dutumbiriye wowe, imitima yacu tuyishikamije muri wowe iki gitondo. Haleluya. Turagusabye ngo turinde uyu munsi, uturinde, uturindane n'ibyacu n'abacu,
uduha amahoro yo mu mutima, uduha amahoro mu miryango, uduha amahoro kuri buri saha y'uyu munsi, uduha amahoro mu kazi kacu, uduha amahoro aho tugenda, uduha amahoro mu mibereho yacu, uduha amahoro mu buzima bwacu, uduha amahoro mu mwifato wacu, uduha amahoro mu bana bacu, uduha amahoro Yesu yo mu mutima, mu mibiri yacu hose, ahantu hose dukeneye amahoro mwami, utwuzurizemo amahoro. Haleluya. Ibyatumaga imitima yacu ikuka tukabura amahoro, ibyo byose biveho. Abatubuzaga amahoro bajye kure y'ubuzima bwacu, ibyaduhagurukiraga bikatubuza amahoro biveho, bitsindwe n'imbaraga z'igorogota, bitsindwe n'umwuka w'Imana, umuriro wa Yesu Kristo wazutse mu izina rya Yesu, bitsindwe. Haleluya. Kuko tukwiringiye Mana. Uyu munsi turavuze ngo turakwiringiye, uyu munsi ndatuye ngo turakwiringiye, uyu munsi ndatuye ngo turakwizeye, we nyir'ibihe, we nyir'ingabo mwami, uko tukwiringiye. Uwiteka Yehova nyine utubera urutare. Uhereye uyu munsi twe kujajaza imitima yacu, twe kugira ubwoba, twe gushidikanya, twe guhangayika, ahubwo iminsi yose dushigaje kubaho kwacu ibyiringiro byacu bibe muri wowe, ibyiringiro byacu bishinga imizi muri wowe, ibyiringiro byacu bihagarare muri wowe. Turasenze kugira ngo ibyiringiro byacu, umunezero wacu, ibyacu byose bihagararire muri wowe Yesu Kristo wazutse, muri wowe Data wa twese mwiza. Turagukunda mwami, turagushimiye, wakoze kubw'umunsi uduhaye, wakoze kuduhaye amahoro, wakoze kuturinda, wakoze ko udukomeje, wakoze kutubereye urutare iki gitondo ruhoraho rudahinduka. Iminsi yacu yose yo kubaho tuyihishe mu rutare wowe Yesu, tuyihishe mu rutare wowe Yehova, tuyihishe mu rutare wowe mwami mwiza. Mwami, imibiri yacu, amasezerano yacu, abacu n'ibyacu byose tubihishe mu rutare wowe Yesu. Aho niho dusetse ibyacu, aho niho turindishije ibyacu, niho tubishyize, kubera ko wowe uhoraho nta guhinduka kandi ntukangwa n'ibihe. Izina ryawe ni ryiza. Urakoze mwami, shimwa himbazwa none n'ibihe bidashira. Amen. Umwami ashimwe. Umunsi mwiza, wumva amahoro. Uwiteka kurinde, ubane n'Imana. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Nibuka gukora sabone cyangwa se subscribe na share, ugira abantu byukije basenge, batura amahoro mu munsi wabo kandi basaba Imana uburinzi. Shalom.